Bene data mukurikiye ubu butumwa ngiye kuganira namwe kandi mbagezaho muri iki gihe tugiye kwibuka ku nshuro ya 26 abazize jenoside yakorewe abatutsi. Ndabararitse mwese ngo muze dufatanye iri jambo ry'ibyiringiro. Ndashaka kubabwira ko hariho ibyiringiro. Ubwo twibuka ku nshuro ya 26 jenoside yakorewe abatutsi mu 1994, ndongera kubasaba ngo twibuke kandi twiyubaka. Reka mbaramutse mu izina rya Yesu Kristo, umwami n'umukiza wacu, uduha amahoro akaduha n'ihumure no mu gihe cy'icyunamo no mu gihe cyo kwibuka. Ubuntu, ihumure n'amahoro biva ku Mana bibane namwe mwese. Muri kumwe na Reverend Dr. Samuel Rugambage, umunyamabanga mukuru w'inama y'abaprotestanti mu Rwanda. Reka tubanze dusenga Imana. Mana yacu, Mana ikunda u Rwanda, nje imbere yawe mu izina rya benshi ngushima kudukunda, kandi muri ibi bihe tugezemo dukeneye ubwiza bwawe. Abanyarwanda twese tugiye kwibuka kiriya gihe gikomeye aho u Rwanda rwahuye n'akaga k'indengarugero, akaba jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. Turibuka ku nshuro ya 26. Ndakuraritse guza usanga imitima y'abanyarwanda, ukomeze kutwubaka, uduha ubumwe n'ubwiyunge, kandi mwami twomorana ibikomere tunyuze mu ijambo ryawe, tunyuze mu buvandimwe n'ubumuntu n'ubunyarwanda dusangiye twese. Urakoze. Ndaritse abagiye kumva iki kiganiro gishingiye ku ijambo ryawe, uzuhembura imitima yabo. Aho mwami umuntu yaba yinangiye uhakuremo, aho yaba ashonje uhahaze, aho yaba arira umuhoze, maze iri jambo ryawe ritwibutse kandi ritwubake, maze ubwami bwawe bwogere muri uru Rwanda. Tubisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Reka mbasabe dusangire icyanditswe kera dusanga mu gitabo cya Yobu, igice cya 14 ku murongo wa 7. Muri iki gihe cy'icyunamo ndashaka kubaha ijambo ry'ibyiringiro. Ku murongo wa 7 Yobu umva uko yanditse. Abwirijwe n'umwuka w'Imana mu gihe yari acitse intege yibuka ibyamubayeho, Yobu yari yarapfushije abana be bose, yari yaranyazwe ibyo byose. Yobu yari yaratawe n'inshuti. Yobu ijambo ry'Imana ritubwira ko yageze naho umugore we amubwira ati hakana Imana upfe, ariko Imana imugarurira ibyiringiro. Aribyo shaka ko tuganira uyu munsi. Yobu 14 ku murongo wa 7. Erega hariho ibyiringiro yuko igiti iyo gitemwe cyongera gushibuka, kandi kikajya kigira amashami y'ibitontombe. Iri ni ijambo rikomeye cyane. Turigereranije n'ibihe u Rwanda rwanyuzemo. U Rwanda rwagize ibyago mu 1994. Habaho jenoside yakorewe abatutsi bazize uko bavutse, amanzaganya. Ibyo byateye icyuho gikomeye cyane. Ni nko gutema igiti, gutema imizi. U Rwanda rwahuye n'ikibazo.
ariko twongere dushima Imana uyu munsi aho tugeze ko habonetse ubuyobozi bwiza bw'igihugu bukagarura abanyarwanda mu bumuntu bw'abanyarwanda. Ndi umunyarwanda ikongera kubakwa mu Rwanda, hakaba ubumwe n'ubwiyunge, hari ibyiringiro. No muri iki gihe cyo kwibuka ndashaka kukurarika nkubwira ngo u Rwanda rufite ibyiringiro, kandi tugira ibyiringiro. Tugira ibyiringiro bitajegajega, tugira ibyiringiro bitwubaka, tugira ibyiringiro ko n'igihe igiti cyatemwe byanze bikunze, iyo habonetse imvura nziza hakaboneka amafu meza, kirashibuka. U Rwanda rwarashibutse, u Rwanda rwaratoshye mu mfuruka zose zarwo. Abantu barongeye barasabana, abana baravuka, abandi barakura. U Rwanda ibyari byasenyutse uretse n'abantu, ibintu byose byarongeye birashibuka. Iterambere ryarashibutse, amafu yarabonetse, habaho gutoha. Yobu abisubiramo aravuga ati iyo gitemwe kirongera kigashibuka, kandi iyo kimaze gushibuka kizana amashami y'ibitontome. Ibitontome ni byinshi, kandi iyo ubonye ibitontome biba biteye amabengeza, kandi iyo ubonye ibitontome ku giti cyatemwe uhita ubona hari icyizere ko ibiti bizongera bigakomera. U Rwanda Imana yarongeye iraruzahura, hari ibyiringiro, hari ibyiringiro, hari ibyiringiro bikomeye. Banyarwanda bavandimwe, dusangiye iki gihe cy'icyunamo mu gihugu cyacu, turibuka ku nshuro ya 26 jenoside yakorewe Abatutsi, abarenga miliyoni bakicwa mu minsi 100. Icyunamo rero ni ngombwa, icyunamo ni ngombwa mu Banyarwanda ngo twunamire kandi twibuke abishwe urwo rupfu rw'agashinyaguro, kandi bakicwa na bene wabo b'Abanyarwanda bavuga ururimi rumwe, bari bahuje amadini, bahuje ubuzima, bashyingiranye, babanye igihe kirekire. Satani akinjira mu mutima w'Abanyarwanda bakica bene wabo. Uyu ni umwanya mwiza wo kwihanganisha. Munyemerere nihanganishe abagizweho n'ingaruka za jenoside. Muri uku kwiyubaka ndakwihanganisha. Hari abapfushije ababo, mbihanganishe. Ni byiza ko ubuzima bwagiye bukomeza. Hari ababuze abo bashakanye, hari ababuze abana babyaye, hari ababuze ababyeyi, hari ababuze abavandimwe, inshuti n'abaturanyi. Mugasigarana ibikomere. Ndashaka kukwihanganisha, kandi nkubwire ko Imana irakuzi. Imana yarakurinze nyuma y'icyo gihe. Iyi ni inkuru nziza ko hari Imana ikwitaho. Abo yasigiye jenoside, yasigiye ubumuga, yasigiye ubukene, yasigiye kuba inkeho no kwigunga. Humura, hari ibyiringiro. Yobu yari yarageze kure cyane, abana be bashize, imirima ye yahiye, amashyo ye yaranyazwe, yarageze naho arwara ibibembe akishimisha urujyo, ariko Imana iramuhumuriza, aravuga warerura ati hariho ibyiringiro yuko igiti iyo cyatemwe cyongera kigashibuka kandi kikagira ibitontome. Abanyarwanda twese rero, ingaruka za jenoside zageze ku gihugu cyacu, zageze ku Banyarwanda benshi. Nimureke twihangane kandi twihanganishanye
muri iki gihe cyo kwibuka, kandi twibuke twiyubaka. Dukomeze gushimira leta yacu y'u Rwanda yatanze iki gihe cyo kwibuka, cyo kunyura mu gihe cy'icyunamo, abantu bakamara iriya minsi bibuka abazize jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. Tubashimira ukuntu bubatse u Rwanda, ukuntu bafatanya abanyarwanda. Dushimira abanyarwanda bose b'umutima wubaka ubumwe n'ubwiyunge, cyane cyane mu kwezi kwa 10 kwa buri mwaka tubona uko ingeri zose bashyira hamwe basigasira bakomeza ubumwe n'ubwiyunge. Hari ibyiringiro, buri wese ahumure, kuko abanyarwanda twarongeye turashibuka, kandi tuza turi bitontome binyuranye n'ibihe twanyuzemo, nta byonnyi bizongera kubigeraho. Icyunamo cy'uyu mwaka w'2020 gitandukanye n'ibindi bihe twari dusanzwe tubona. Ni icyunamo kizaba gitandukanye uretse gukomeza kwibuka, ariko uburyo twibukagamo uzahinduka. Ngira ngo murabyumva ku maradiyo, murabyumva mu mabwiriza, murabyumva ku mateleviziyo, kubera icyorezo cya coronavirus COVID-19 cyugarije isi yose n'u Rwanda rwacu rurimo. Ntabwo bizakunda ko tujya muri stade nk'uko byari bisanzwe, amabwiriza turayumva, ko tujya ku nzibutso zo hirya no hino, amatorero guterana mu nsengero, abanyamadini guterana aho musanzwe muteranira, mugafatanya n'inzego za leta. Ntibizakunda kubera ibi bihe by'icyorezo turimo. Kwibuka ko kuzakomeza buri wese aho ari mu ngo, kandi gahunda zarateganijwe. Nongere mbibutse yuko muri iki gihe iki cyorezo kitwugarije, izi ngamba zafashwe tuzubahiriza. Jenoside yatwaye abanyarwanda benshi, nimureke iki cyorezo cyo tucyamagane, kandi Imana izakidukuramo, kuko nahari hakomeye ha jenoside yahakuyemo abanyarwanda. Twibukiranye ko tugomba kuguma mu ngo zacu, kandi twirinda kujya aho abantu benshi bari twegeranye. Twibuke gukaraba intoki amazi meza, kandi dukoresha amasabune n'ibindi byabugenewe. Twirinde kuramukanya duherezanya ibiganza cyangwa duhoberana. Muri iki gihe cyo kwibuka, naho turi mu ngo zacu, twibuke guhana intera hagati yacu, kandi twe kujya mu bucucike. Twirinde ibihuha. Kanongere mbasabe mu izina rya Yesu Kristo, abakristo n'abandi bizera, abanyarwanda twese twirinde ibihuha bishobora gufatanya n'iki gihe cy'icyunamo n'iminsi 100 yo kwibuka, bakabifatanya n'ubuhanuzi bw'ibinyoma, bakavuga ko bagomba kujya ahantu hiherereye, bagashaka ubuvumo, bakajya n'ahandi. Oya, ntabwo ibyo ari byo. Twibukire mu ngo zacu, kandi mu gihe twibukira mu ngo zacu, twibuke tunirinda iki cyorezo. Gusa twibuke, kuko iki cyorezo nticyatubuza kwibuka. Amabwiriza aratangwa, mu ngo zacu tuzahibukira, gahunda zizatambuka ku mateleviziyo, ku maradiyo, no ku zindi mbuga nkoranyambaga, no ku matelefone. Nimureke twese abanyarwanda, aho uri hose, ntuzabe ikigwari, uzajye wibuka. Abanyamatorero, abanyamadini, natwe dukomeze
kwibutsa abakristo bacu aho bari hose n'ababayobora ngo iki gihe cyo kwibuka tugiha agaciro, tumenye neza ko ibi bihe turimo nubwo tudashoboye kujya kwibuka abacu aho bashyinguwe, Imana ibi bihe irabizi kandi iradukunda kandi ifite umugambi mwiza ku banyarwanda. Ibi bihe nabyo tuzabivamo kandi nitubivamo tuzakomeza kwibuka, ariko muri iki gihe twemere kubikora. Ndabasaba ngo twongere turebe ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 37 ku murongo wa 34 n'uwa 35. Hano haratubwira inkuru y'umugabo witwaga Yakobo. Yakobo yabuze umwana we Yosefu, bamubwira ko yapfuye ariwe n'inyamaswa z'inkazi. Yakobo ntibyigeze bimuva ku mutima, iki gisebe cyamugumyeho, akomeza yibuka. Umva uko byagenze ku murongo wa 33 w'igice cya 37 mu gitabo cy'Itangiriro. Yakobo ashishimura imyenda ye, akenyera ibigunira, amara iminsi myinshi ababaye, yiraburiye umwana we. Abahungu be bose n'abakobwa be bose barahaguruka ngo bamumare umubabaro, ariko yanga kumarwa umubabaro, ati nzarinda asanga umwana wanjye kuzimu nkirira. Nuko se aramuririra. Yakobo yakomeje kwibuka umwana we, no mu gihe abandi bagerageje kumumara umubabaro, Yakobo yafashe gahunda yo gukomeza kwibuka umwana we iteka ryose. Ntabwo yamwibagiwe kandi yakomeje kugira umubabaro, ariko ariyubaka. Iyo dusomye bagerageje kumwibagiza, akomeza kwibuka, ariyubaka. Aravuga ati nzarinda sanga umwana wanjye kuzimu nkirira. Mu yandi magambo, nkibuka. Kwibuka rero ni ngombwa, ntitugomba kwibagirwa abacu, ariko nanone twiyubake. Ko nyuma yaho Yakobo yari yubatse, nubwo nyuma Imana yaje kumumwereka nyuma hashize imyaka myinshi, ariko we yari yarafashe gahunda yo kwibuka. Yakomeje kurira, yakomeje kwibuka, ariko ariyubaka, ubuzima burakomeza. Uyu munsi muri uku kwibuka ntibutubuze gukomeza gutanga ubuhamya. Waba wese aza habishwe bari batashyinguwe mu cyubahiro, ntibwamubuza guhamagara akabivuga, kandi nabyo bisaba ubutwari. Kwibuka ni ngombwa, kwibuka ni ngombwa. Kuba turi mu ngo tutagiye ku nzibutso ntibutubuza kwibuka. Ari abayobozi b'amatorero, ari ubuyobozi bwa leta, haba ku nzego zo hejuru, ku nzego zo hasi zegereye abaturage, tugomba buri wese kugira ubutwari bwo gufasha, bwo kwigisha, bwo gukomeza no gufasha komora abafite ibikomere. Ntitubatererane. Abahungu ba Yakobo n'abakobwa be ntabwo bigeze bamutererana, bakomeje guhaguruka baramusanga ngo bamuhumurize, bamwinginge. Natwe twibuke gufasha abafite ibikomere, abafite ibikomere by'imibiri, abafite ibikomere by'umutima, abafite amarangamutima yananiwe gutuza. Dukomeze kubahamagara ku matelefone, dukomeze no kubasengera. Abihaye Imana
natwe turusheho kwegera Imana, kuko Imana iradukunda kandi amasengesho yacu ayigeraho. Nitumara gukomera no kwikomeza, nyuma y'iyi myaka dukomeza abandi. Umva ijambo hano Pawulo yandikiye Abakorinto mu rwandiko rwe rwa 2 igice cya 1 ku murongo wa 4. Hano haraduha ibyiringiro by'Imana dukorera, Imana twemeye yuko ubwo yamaze twebwe kutwomora, kubera kuyakira, kubera ihumure riyiturukaho, nimureke turisakaze mu bo tuyobora, mu bo duturanye, mu bo tuva indimwe, tubahumurize. Ngo Imana nyiri humure ryose iduhumuriza mu makuba yacu yose, kugira ngo natwe tubone uko duhumuriza abari mu makuba yose, tubahumurisha ihumure twahawe n'Imana. Niba Imana yaramaze komora ibikomere by'Abanyarwanda benshi, nimureke tuba umusemburo wo komora n'abandi baba bagifite ibikomere, tubereka ubutabera, tubereka ingeso nziza, tubereka kubafasha, tubahumuriza, cyane cyane twebwe abayobozi Imana yahaye inshingano kugira ngo intama zayo yaturagije tuzikure mu bwigunge, tuzubake, kandi iki gihe cyo kwibuka kibi cyo kubakana. Twibutswa cyane cyane ko tugomba kwigisha ubutumwa bw'Imana. Ngarutse hano kuri abafite inshingano zo kubwiriza ubutumwa bwiza. Nimureke tubwirize ubutumwa buhindura imitima, si ukubahindura ngo babe abayoboke, si ukubahindura ngo babe tugire umubare mwinshi, babe bazi gusoma no kwandika mu byo mu ijambo ry'Imana, ahubwo tuzana ubutumwa buhindura umutima. Umuntu akava ibuzimu akaza ibuntu, umuntu agacengerwa n'ijambo ry'Imana rikamuvana muri kamere ye, ahubwo agahinduka hose. Abihana bakihana, abababarira bakababarira, abiyunga bakiyunga, abashyira hamwe tukubaka ubumwe, niko ijambo ry'Imana ritubwira. Ibyo nitubikora tuzaba twubatse ubwami bw'Imana, twubatse igihugu cyacu, habemwe amahoro, habe mu bumwe. Dufite uyu munsi inshingano yo kwibuka kandi tuniyubaka, yo kwibuka tunubaka abandi. Ngaruke nanone ko twebwe Abanyarwanda twese b'ingeri zose, cyane cyane abakuze, nimureke dushyire hamwe, dushyire hamwe. U Rwanda rwacu Imana yaduhaye ikarukura muri jenoside, ikaduha ubuyobozi bwiza, ari ubwa leta, ari ubw'amatorero, ukabona n'ingo nyinshi zitangiye kubakika. Nimureke dufatane mu mugongo kandi duhumurizanye. Nimureke dukomeze kuba abavandimwe muri Kristo Yesu, kugira ngo u Rwanda rwacu abarureberaho bizatume banahimbaza Imana. Twe gukomeza kuba imbohe z'ibikomere bya jenoside, kandi twe no gukomeza kugendana imitwaro y'urudodo mu mitima yacu, kuko twanze gusaba imbabazi ngo tubabarirwe. Nimureke twese dufatanye twubake ubunyarwanda mu rukundo, mu kubaha Imana. Nitubikora n'iki cyorezo tuzagitsinda. Nimureke twungurane inama, dusenge dushikamye igihe tuzaba dusengera mu ngo zacu, duhamagarane twubakane. Mu gihe tuzaba turi mu miryango, ari uba wenyine, ari uba mu muryango, igihe tuzaba dukurikira ingamba n'inyigisho n'amateka muri iki cyunamo, twibuka ibyabaye, tubibona ku mateleviziyo, ku magambo no ku mbuga mbwirwaruhamwe na nkoranyambaga. Nimureke tugire umutima wa kinyarwanda, umutima ubabarira,
umutima wihana, umutima utanga ubuhamya bwerekana aho abatarashyingurwa bari, kugira ngo dukomeze twubake igihugu cyacu gifite ubuziranenge. Hano mu gitabo cyo ku Ngoma cya kabiri igice cya 7 ku murongo wa 14, Imana irababwira ati mwebwe mwitiriwe izina ryanjye nimwicisha bugufi mugasenga mugashaka mu maso h'Imana, Imana ihita itanga isezerano ngo nanjye nzumva ndi mu ijuru mbababarire mbakirize igihugu. Uhereye none amatwi yanjye azajya yumva gusenga kwanyu. Nimureke Banyarwanda twegera Imana, twegera Imana no muri iki gihe cyo kwibuka, twegera Imana tuyitabaze, dusenge ikomeze ikiza igihugu cyacu. Nimara kugikiza nta gushidikanya tuzakomeza kubaho mu mahoro, kuko tuzaba twarumvise ijambo ribohora imitima kandi twarishyize mu bikorwa. Abisirayeli banyuze mu bikomeye, ariko Imana irabagarura, irababwira iti nzabatega amatwi kandi guhera uyu munsi nzajya mbumva. Nimureke twese, zaba inzego za leta, zaba iz'amatorero, baba abakristo b'ingeri zose, Abanyarwanda muri rusange, duhuze umutima muri iki gihe cyo kwibuka, maze Imana izadufashe he kuba inkomyi n'imwe yadukura mu bunyarwanda, yadukura mu buntu bw'Imana. Buri wese ashyiremo uruhare rwe, dufatane mu mugongo, dutange ibyiringiro, tugirane inama, dufatanye. Kandi nidufatanya n'urubyiruko n'abariho badukomokaho, bizatuma baragwa igihugu cyiza, igihugu kitazongera kurangwamo jenoside, igihugu kitazongera kurangwamo amacakubiri, ahubwo igihugu kizagira umugisha duhawe n'Imana, kuko tuzaba turi ubwoko bwayo buyihesha icyubahiro. Ndashaka gusoza shaka kubabwira aya magambo mu ncamake. Reka dukomeze kwibuka kandi twiyubaka, tuzakurikirane inzira zose n'ingamba zose bagiye batubwira zizakoreshwa zo kwibuka muri uyu mwaka w'2020, kubera ibihe turimo by'icyorezo cya coronavirus. Nimureke twibuke gufatana mu mugongo, utelefone uwuhumuriza kandi umusengere. Nimureke twubake igihugu cyacu cyiza, abana bacu bazabe mu mahoro, kizabe igihugu cy'icyitegererezo. Twirinde kandi ibihuha, buri wese azirikane mugenzi we, kandi tuzirikane abishwe muri jenoside yakorewe Abatutsi, kugira ngo Imana ikomeze kubarinda, ibahe iruhuko ridashira, n'abasigaye ikomeze kububaka. Imana yacu itujye imbere, tuyobore. Imana yacu itumurikishirize mu maso hayo, itugirire neza. Imana yacu ikomeze kuturinda no kuduha amahoro. Bisabye mu izina rya Data wa twese, n'iry'Umwana, n'iry'Umwuka wera. Amen.